Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ni 2023. Tukaba twinjiye mu studio za Radio Umwe tuje kuganiriza abakunzi ba Radio Umwe ku ngingo zigera kuri ebyiri ku bijyanye n'umutekano mu karere. Raporo zirimo zirisukiranya nk'uko mu byumwe bibiri bishize twarimo tuvuga kuri raporo yasohowe n'umuryango w'uburenganzira bwa muntu Human Rights, aho Human Rights Watch aho bashinjaga ingabo za RDF kuba arizo zoperetinga cyangwa ziri mu bikorwa bya gisirikare mu burasirazuba bwa Congo. Nta byumwe bibiri bishize indi raporo nayo finali cyangwa raporo ya nyuma y'impuguke za Loni nayo ikaba yongeye nayo kuza gushimangira ibyo byose twari twarabwiye kuva mu ntangiriro z'ino ntambara, aho ntahwemye kubereka uburyo bamuteguye iriya ntambara na mbere ho gato rwose kwitangira, kuko natangiye mbabwira ibyari bijyanye na Advance Party b'abasirikare boherezwa za ntasi zoherezwa mbere y'igihe zari ziri hariya za Rugari mu nkengero z'ikigo cya Rumangabo. Ibyo byose twagiye tubiganiraho abakurikiranye ibiganiro haba kuri radiyo umwe cyangwa se kuri radiyo itahuka, ni ibintu twagiye dukurikirana cyane kandi tubisangiza Abanyarwanda. Ngibyo bya bindi twababwiye rero nk'uko mwakomeje kutugirira icyizere, amakuru aranze abaye impamo. Mu cyegeranyo cya UN kiragaruka cyerekana abasirikare abajenerali ba RDF bari muri kiriya gikorwa, aho batangirira kuri bariya bato batoya cyane kaza uwo bita Koloneli Andrew Nyamvumba wagaragaye aho bita Irucuro n'ikiwanja, bakazamo uwo bita Vensa Nyakarundi abizi ko aramaze iminsi ari mu bashinzwe iperereza akaba yagiye kuba shefu deta majoro, akazamo umuntu bita Brigadier General wahoze ari ambasaderi mu Bugande ariwe bita Frank Mugambage ubungubu ushinzwe inkeragutabara, hakaza umuntu bita Mubaraka General Mubaraka Muganga ubungubu niwe wagizwe chef d'état major, hakaza umuntu bita ariwe bavuga ko bo bose bakorera akaba ari umuntu bita James Kabarebe ko intambara zose zipangirwa mu Rugwiro. Mu by'ukuri muri ino raporo ntabwo bashatse kuvuga Paul Kagame, ariko iyo bavuze bati aba bose aba generali tuvuze wava kuri Koloneli Andrew Nyamvumba ukajya kuri bano ba generali Baraka Muganga, aba ba Frank Mugambage, aba ba General Vincent Nyakarundi, aba ba murokore bose, aba bose ati ni abakozi bashyira mu bikorwa imipango ya uyu muntu bita General James Kabarebe. James Kabarebe nk'uko tubizi akaba akorera mu Rugwiro kwa Paul Kagame. Bakongera bati ni umujyanama wa Paul Kagame mu bijyanye n'umutekano. Banyarwanda musobanukirwe n'iki bintu bishatse kuvuga, kuko dusanzwe tubizi ubundi bajya kujyana abantu mu nkiko ntabwo bajya bajyana igihugu, bajyana abantu ku giti cyabo. Amaraporo yose twakunze kujya tubona bavuga bati igihugu cy'u Rwanda gisirikare cya RDF burya ntabwo biba bihagije kujyana abantu mu nkiko, ariko this time cyangwa iki gihe noneho ba indaporo za zimuguke za Loni zije zivuga amazina yabo bose bayoboye ibikorwa muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Ibi byose bikaba bica amarenga ku byo uriya prokireri w'urukiko mpanabyaha Rwirahe yaje muri Congo aje kwireberaho ibyaha byakorewe, cyane cyane ko mwino raporo buratwereka byose rwose, aho abasirikare ba RDF babaga bibwiye ko bihishe ariko ntabwo babaga bihishe nk'uko twabibabwiye satelite za Amerika kuva ino ntambara yatangira
ziri hejuru y'ikirere cya Congo ku buryo ibyo ingabo za Paul Kagame za RDF zakoze byose biri recorded kandi on time uko binjiye ama operasiyo bagiye bakora nk'uko rwose mwagiye munayibona hari aho babereka barimo kuzirika abantu ku kandoyi babica babarepinga bafata abagore ku ngufu ibyo byose byinshi bagiye babifata live birimo kuba ibi byose nta gihe tutabwiye RDF ko tekinoloji yahindutse ibyo barimo bakora byose biri on record ari naho navanye ka kantu no kuvuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza twari dufite impamvu ni ukubera amakuru twari dufite aho twayavanaga yatangiye kugenda yigaragaza kuko twari dufite ziriya video zose recording zose z'uko binjira z'ibyo bakora n'iryo iyicarubozo bakorera abantu rimwe na rimwe hari n'ubwicanyi bugenda bugaragara aho bagiye babukora biri live ku buryo kuzabihakana bizabagora ubwo ngo babaga bihishe bakabaye ngo ni abahanga cyane mu gukora udukoryo ariko icyo birengagije kuva batangiza intambara muri Congo satelite za Amerika ntabwo zigeze zibavanaho kamera na Congo nayo yageze aho igira ubwo bushobozi bafite amadrone yagiye afata record nyinshi cyane z'aho RDF iba yoperetingira hariya ku buryo bigaragara ko mu by'ukuri nta kabuza bimwe twababwiye bari abagabo ba Kigali narababwiye nti Kagame nta mujyanama ufite byari mbere yuko gatoya batera hariya ku kigo cya Rumangabo ntiyari ko ushatse wampa akazi nkakugira inama inama nari kumugira kwari kumubwira ngo uwo mushinga ufite wo gutera Congo uzawuhomberamo kandi ujishije abana b'Abanyarwanda ureke ariko kabarebe nk'ibisanzwe nk'uko yabikoze operasiyo Kitona bamubajije abandi basirikare bavuze bati iyi operasiyo ntabwo ishoboka ugiye guteza ibibazo kabe bati njyewe niyo mwanya bata eshatu rwose Kinshasa ndayivanamo n'ibi niko bimeze yasomeyemo sebuja ati ingiye rwose ni muyimpa ndabita nyivanamo yifashishije bwa bu contact yari afite bwa ba Yave n'abandi ba generali b'abagambanyi bari muri FARDC ati njyewe rwose operasiyo nzayirangiza ariko cyo atigeze atekereza nuko abakongomani babonye umurideri kandi ukunda igihugu kandi udafite ubwoba bwo gukangwa na Paul Kagame nk'uko umuntu Felix yagize gutya akababwira Kagame ati uretse kuba wiyahura ibindi byo nakubwira iki uzaze kwigira umufeze Erdogan ntabwo uri Rambo ntabanatinya kuvuga ko rwose Kagame yashaka kwigaragaza nka Rambo wo mu kinyejana cya 2021 aho rwose yavuze ati Congo ni umurambo njyewe nzinjirayo ntawe uzantangira Felix azamba ibyo nshaka byose ariko siko byagenze urabona ko Congo yarahindutse Kagame asigazwa inyuma n'amateka we na kabarebe ntibamenya ibitambuka kakanya kumu mubibona FARDC rwose irimo irakora imyitozo mu gihe bazalendo barimo gufixinga RDF bigaragara ko mu by'ukuri ahubwo igihe FARDC izajya kwinjira mu mirwano RDF yo izaba irimo inanirwa ibi ngibi rero ni byo tubabwira ko intambara ya Congo irimo irafata forme nk'iya Vietnam aho abaturage birwanaho bagafasha ingabo z'igihugu bigaragara ko mu by'ukuri Kagame yateguye intambara nk'uko nabivuze mbere yuko batangiza intambara hafi aho ngaho mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu kwa kane ku mwaka ushize 2022 nari mfite amakuru menshi cyane ava mu butasi aho nari nzi abakapiteni aho nari nzi abamajoro abo bita muri advance pari ni ukuvuga za ntasi bohereza mbere kujya kugenzura aho bazakora ibitero aho bazagaba ibitero ibyo byose nabikurikiraga umunsi ku munsi uko binjiye za Kibumba uko bamanutse za Rugari uko barimo bakora ubutasera hafi y'ikigo cya Rumangabo ibyo byose twari tubifite na bamwe mu basirikare barimo ari abagambanyi niko mwabyumviye kuri radiyo umwe aho nababwiye nti iyi ntambara irimo kubona isatira Kibumba Rumangabo Bunagana umugambanyi urimo ndamuzi ni Yave kandi nta cyumweru kirashe batamufashe kandi kuko ntimwatinze kubibona Yave yarafashwe bamukojeje intoki arya simukadi ariko yirengagiza ko ibyo yavuganaga na kabari byose byari byarabaye recorded kuri interinete cyangwa muri sisiteme ya communication
bari barashoboye gufata ibiganiro byinshi cyane yagiranaga mu bita amakenga ndetse na James Kabarebe. Ibi twavugiye kuri radio bimwe murabizi, ndababwira nti mbahaye icyumweru kimwe cyangwa bibiri yavuye barabamufashe, kandi kuko ntabwo byatinze mwarabibonye. Ibi byose rero nubi nababwiraga nti icya mbere ni amakuru, musubire inyuma mu biganiro muri za 2022 aho nko mu kwa gatanu, kwa gatatu, mu kwa karindwi nababwiraga nti ikibazo ntabwo ari ukugira abasirikare n'ibitwaro byinshi, icyangombwa ni amakuru uboneye igihe. Ngaho niho Kongo ubona ko FARDC aka kanya ihagaze neza kubera yuko yashoboye kubona amakuru ikagenda iyabonera igihe. Urabona ko RDF mu by'ukuri intambara barimo uretse ibintu byo kwiyahura, aho turabizi twese ko Kagame yashyizemo imbaraga nyinshi, amafaranga menshi, amaze gupfuma abana benshi, aho hose avuga ati gusubira inyuma ni urupfu, kugumamo ni urundi, ariko ikiruta ikindi nzazirwanira muri Kongo. Ese Kongo izagumya kurebera? Iryo ni ihurizo rikomeye cyane kuko twabonye Chiwewe chef d'etat major avuga ati umukuru w'igihugu yarimo abwira abasirikare aho bari bari ku parade ati umukuru w'igihugu yantumye ngo mbabwire ngo ibyo kurwana defensive birahagaze, tugiye kujya muri offensive. Ibi se bishatse kuvuga iki? Ibi bishatse kuvuga ko batazongera gutegereza guterwa, ahubwo nabo bagiye kwinjira muri faze yo gutera. Ese RDF iri tayari? Ko mbona na Wazalendo bamereye nabi? Ibi byose ni dukomeza gukurikirana cyane tukibaza tuti Kagame yaza kumva inama kongera tubisiremo Commander Francois yamugiriye, burya njye mbabwira ngo dufite ishyano, twagize ishyano, dufite abajenerali 50 bangahe ariko badashobora kubwira Commander in Chief ko operasiyo bagiye kujyamo zitazacamo cyangwa se zizabateza ibibazo, ariko njye ntaba narabibonaga kandi nkabibabwira, kandi ibyo nababwiye niko byose byagenze kimwe kuri kimwe. Abavuga ibi byose nagiye mbabwira ni ibintu tuzashyira muri documentary, nkeka ko Abanyarwanda hari ikintu bazabyibukiraho kuko iyi ntambara itaratangira nagiye nyibaha umunsi ku munsi ibyo RDF yapangaga, ibyo uriya Kabarebe yabaga arimo byose nabibabwiye mbere yuko biba. Ariko ibi byose tukaba tubona ko ari cya kibazo cyo kugira igisirikare cy'umuntu aho kugira ngo tugire igisirikare cy'igihugu. Abajenerali 50 bangahe bajyanwa nk'intama cyangwa imbagwa muri abatwari bakoherezwa muri Congo aho baba bagiye guhangana na za drone na za skoyi ndetse no kwanga umugayo no kutagira icyo twakwita gukunda igihugu. Kwikunda igihugu ntabwo utera ibindi bihugu, kuko ubu bizi ko n'ubundi ko bizagenda kose hari ingaruka. Ibi byose ntabwo mwatinze kubibona, mugiye kubibona twarabivuze, ba bantu za ntore zikajya ziri aho ngaho cukora, twaje kubona ko na Kagame ari mu bantu bakurikirana radiyo umwe rwose. Wabonye ko nk'uko nakomeje kuvuga nti ba bajenerali bambaye amapeti ya itexirwa, ba bandi ba jenerali Kenyege, ba koloneli Kenyege banyabwo badashobora kubwira commander in chief ko operasiyo bagiye kujyamo idashoboka. Ariko wabonye ko Kagame ngira ngo kubera kumva radiyo umwe cyane yavuze turiya mu komando uri hariya amakuru yavana hehe, aratinyuka ajya imbere yabo ati muri bifo bagane mbabazwa no kuba ndi umwe muri mwe. Iki kintu kizasigara mu mateka y'Abanyarwanda aho abajenerali bose babaye bifo bagane, abakoloneli bakaba bifo bagane, abo bose bari mu myanya ifata ibyemezo bakaba ibifo bagane. Ibi ni ibyanditswe kandi ni amateka aho twagize kamanda w'ibifobagane w'abajenerali b'ibifobagane w'abakoronari b'ibifobagane. Ariko ibi byose twarabibabwiye tukababwira ngo ntawe uzitwaza ngo yagize ubwoba ko aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare umunsi umwe. Kandi ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa izina ryawe, ntihazagire umuntu n'umwe uryibuka. Twe twakoze akacu, twarababuriye, igihugu baranze bakijyanye mu ntambara. N'uyu munsi wa none isi yose irimo irabamagana, twabitangiye wenda bari bazi ko ari ibisanzwe kuko bagiye bakora mu operasiyo muri Congo,
bamatse ibihugu bakabakingira ibibaba, ariko siko byanze kugenda, kuko this time abakongomani barahagaze barasakuza baravuga, ijwi ryabo rirumvikana. Ibyo twaba tubibona ko mu by'ukuri ikibazo igihugu cyacu cyagize no kutagira abasirikare b'igihugu, tukagira abasirikare b'umuntu. Aho Kagame aba rwose avuga ati geshilangu geshiyangu garizangu silaha zangu inchi yangu, bikwereka ko n'ugiranye ikibazo nawe rwose avuga ati wagiranye ikibazo n'igihugu. Kibazo ati Kagame, u Rwanda rugizwe n'imisozi igihumbi, uza waraje urayisanga uzanayisiga, abasogokuruza bawe baraje barayisanga barayisiga, twese tubona hano twasanze iyo misozi tuzayisiga. Kwigiranya n'igihugu ni uhera nyine urema cyangwa wubaka ibifobegane bidashobora no kubwira bati ahangaha naha rwose wayobye wakoje, ntabwo bishoboka. Tukibaza tuti akwasaseri kugira abajenerali 54 badashobora kugira inama kamanda ni chifu mu byo agiyemo cyangwa ngo baniyopoze, bakaba bose bagiye kujya muri lisite y'abantu bazajyanwa irahe, kuko ibi byose nibyo najyaga mbabwira nti Kagame na RDF, Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ni ibi byose navugaga ko agiye koreka igihugu, ibi murimo mwayibona, raporo zirimo urasohoka ubutitsa, ibihano nabyo biraje bikurikire, indwano nazo ziraje zikurikire, ariko ibi byose kizavamo n'impfu ku bana b'Abanyarwanda, ni ubukene n'amarira n'amaganya. Kagame n'agatsiko ke bariya bakabarebe bagiye kuzanira Abanyarwanda. Ariko nkicara nkavuga ngo ntore ntore kazaho muri mwaka n'amezi narashize mvuga ibi bintu mubibona, twambariye urugamba, ntabwo twagize ubwoba nk'ababifobegane by'abajenerali bidashobora guhagarika umuntu ugiye kujyana igihugu mu ntambara. Muricaye muri ku mabuno y'inkoko, muri ku matako y'inkoko, mugashyigikira ngo ngo mwabaye akawa nyina wa ryango mbati bamubwiye bati umuhungu wawe iramwishe ati icyo nzi cy'imbogo arayitahana, namwe muri aho ngaho ngo muramwizeye ngo irwa yazahagera kandi azacukura korota mwongere mucuruze mwubake mu ryuhe rw'imiryango yanyu mwohezi Burayi, mubagurire amazu makadastre rwose mubagurire byose, mu gihe abana ba rubanda baba bapfumurira hariya ubaye kajoriti bamudemobiliza ateza ibibazo mu muryango. Iyi byose nibyo twaberetse ngo twebwe ninde ukunda igihugu, ari njye na Kabarebe ninde ukunda igihugu, ni njyewe ugira inama bariya bose bari mu myanya ifata ibyemezo kugira ngo bahagarike izo ntambara, badateza ibibazo Abanyarwanda, badateza ibibazo igihugu cyacu, cyangwa ni ba Kabarebe bavuga ngo nyihera bata eshatu nambuke ngendagenda mbikore, aka kanya biragenda gute? Ese aka kanya byifashe gute? Kagame na UN byarangira gute? Amerika iti Kagame vanamo RDF, Kagame kwashyizweho na Amerika biraza kugenda gute? Ibi byose byaje mu bireba, ibi byose narabibabwiye, ibyo nababwiye ni ngiye François Mutuyimungu akubimbwa igihe cyose nzabi ntari umunsi umwe naratinyutse ndabibabwira, ariko ibi byose nababwiye murabona ko ibyo nababwiye byose niko birangiye. Bizagenda gute? Kabarebe uzisangira he? Andrew Nyamvumba uzisangira he? General Mubaraka Muganga sinzi aho tuzagusanga. General Frank Mugambage nawe aho werekeza urabona icyerekezo murimo murakibona nta handi, niba mudahinduye ibiri mu mitwe yanyu muzarangirira mu nkiko, kandi nkeka ko n'abo bose babashyigikiye bari inyuma bazakorwa n'isoni, kubera yuko ibyo mukora ubu bwicanyi mukora mukorera abakongomani, raporo mwazibonye babafashe live, bariya bose mwababonye live, muzirika ba Mukandoyi, mukubita ubufuni, murepinga abagore, ibi byose biri ku karubanda ya RDF batubwira ngo ni inyamwuga. Ibi byose nibyo tugaruka bikavuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntore ntore kazi nimwe mbanza no kugaya, kubera ko sinziba mukiri proud kongera gufata bwa budarapo bwanyu, kuko mufite ubudarapo bw'abantu birwa barepinga abagore muri Congo, birwa bakubita kandoye muri Congo, birwa bica abaturage muri Congo, ko fide si bihari kuki batajya kurwana nayo,
ko bazarendo babaye kuki batarwana nabo abaturage muba bashaka biki muba basanze mu masengero muba mumashaka biki muba basanze mu mirima yabo ibi byo bikwereka ko itwara bivuze twarebere tuko intambara izarangira ariho ngiyewe nongera mbisubiremo naravuze ni Kagame nta mukozi ufite nta mujyanama ufite mpa akazi nkakugukorera akazi kabarebe nta kashoboye ikivuyemo urakibona ko nta kashoboye byuza kumpa akazi nari kukugira inama yo kuva mu ibyo byose kuko nabonaga ko deal idasomeka nabonaga ko map idasomeka bwana Kagame nongere nkubwire niba ukunda abo wabyaye ukagukunda abo buzukuru reka kwireba ureke no kwikunda kuko ibi byose aho byerekeza turabibona uzaba nka Chai Style bagusabe aho waba uhungiye uzaba nka Savimbi bazaguhitana cyangwa se uzaba nka ba Saddam Hussein abo bose ntabwo bakoreye abanyamerika gakeya ariko ikibabaje mwebe byose ni uko ugiye gusiga igihugu cyacu rero waravuze ngo uwagisanze niko uzagisiga ibirimo birigaragaza ariko nongere mwibutse ko ugushaka k'umwana w'umuntu atwo gushaka kw'imana ushobora kubutekereza ko uzasiga ugisenye ugasiga ari imiborogo ariko ushobora kuzasanga imana hari izindi gahunda ifite nkeka ko ari ubugwari bumvuga ngo twagize ibyago tugira perezida w'ikigwari wifuza cyangwa uririra iby'abandi ariko ntarebe ubuzima bw'abanyagihugu turabizi neza ko ibi byose urwanira muri Congo ari ubukomisiyoneri ukorera bariya ba matsihugu na za mafia zose mufatanyije ariko murushaho no gupyinagaza abanyarwanda ese niba ibyo wavanaga muri Congo bifitiye inyungu abanyarwanda kuki mwirwa mwiruka mu baturage mubaka imisanzu ya FPR imisanzu y'ibishingwe imisanzu y'umutekano imisanzu ko muvuga ngo mutanga umutekano mu bindi bihugu kuki mu Rwanda batanga umutekano bikakwereka ko mu by'ukuri ibi byo byose nkuko mubwiriza yabivuze ibyo byose ni ubusa ibyo byose muyabira ibyo byose murwanira ni ubusa reba ukuntu washayininze reba ahantu wageraga reba idavosi ukuntu waba gushayininga usunika abantu bose ijambo ryose riba riha ariko reba uyu munsi bimeze gute nawe hayi tebure usigaye wirebera kure usigaye urwana n'ahantu wajya nko mu bukwe kugira ngo urebe ko wabona agafoto kukugurisha uzi ko bagushakaga ese byagenze gute aho wicaraga Felix Chirombo niwe usigaye uhicara ese byagenze gute ko mwari mwagize deal yaguhaye zahabu zose yaguhaye ko indege za Rwanda yazikorera mu Rwanda zikorera muri Congo yaguhaye communication muri mu burasirazuba bwa Congo n'ibizindi businesses zindi za Rwanda rwa rufitemo monopole ariko ngo nshaka byose ibi ni byo njya mbwira abantu bavuga ngo banyarwanda banyarwandakazi ibihe birakomeye mucane ku maso mumenye icyo gukora kandi abaziha kugumya kwiruka inyuma ya FPR na RDF mwizi ntambara mufite ibibazo turabizi ko bamwe mu basirikare bazi icyo gukora barimo gutekereza turabizi neza iki ni igihe cyo kwitandukanya n'ako gatsiko kuko uretse udushahara babashukisha nta kindi mufitemo bazabashura mwizi ntambara musenye igihugu kandi nyuma y'ibi byose nongere mbisubiremo Kagame na FPR dufitanye urubanza Kagame na bose bari mu myanya ifata ibyemezo dufitanye urubanza dore ngaho bitangiye gusohoka ngabo munana ba generali mu ngabo za RDF bari ku marist ubwo na Kagame ariho ni inzira itangiye gucibwa y'abazajyanwa mu nkiko CPI cyangwa ICC mwarabonye ko baje muri Congo kureba ibimenyetso inama za ya maraporo ya imiryango y'uburenganzira bwa muntu mwarabonye abo bavuga nibo UN irimo kuvugana navuga n'amazina yabo izi ni intangiriro y'ibigiye kuba ariko se hagatanga ngaho bimeze gutya Kongo nayo irimo iritegura iti ntabwo tuzongera kurwana defensive tugiye kujya muri offensive bivuga ko nabo bashobora gutera turimo twayibona aho bayide zigumya ishopping imbunda zikomeye ibitwaro bikomeye aho batumije intwaro za miliyari 5 z'amadolari mu Bushinwa aho twaje kubona Jean Pierre Bemba yagiye gushopinga ibitwaro hariya muri Indonesia twaramubonye areba rwose ibintu bita amashare dukomba n'amadege twarababonye ubwo bari mu Burusiya bashopinga twarabonye bari muri Turikiya ibyo byose birimo biramanuka mu karere k'imirwano gusa Kigali mu RDF bimeze gute
bibitseho iki? Ese kuri raporo de force bimeze gute? Ahangaha ho ntawakwibeshya, ntawakwihenda ko kugura intwaro ni mu mufuka. Ese dufite iki? Ese kuki abona amafaranga yo kuki abona amafaranga yo kugura izo mbunda zirwana muri Congo, akabura amafaranga yo kwishyurira abanyeshuri ngo bajye ku university? Kuki amafaranga abona amafaranga yo kujyana abasirikare muri Congo, kugura amafaranga yo kuzamura ubuhinzi? Iki ni ikibazo abantu bagomba gutangira kwibaza. Ese kuki abona amafaranga yo kujyana muri Congo mu gihe amasantre do sante yo mu Rwanda yatangiye kubura imiti afunze? Ibi byose Abanyarwanda bitekerezeho, kuko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Nongere ngaye izo ntore zose abavugaga ngo twebwe twamagana ikibi ngo nitwe banzi b'igihugu, aka kanya nababazaga, nababaza ngo ari ukoma cyangwa ukurikira inkozi z'ikibi n'ukomera cyangwa akamagana ikibi kitaraba, ninde ukunda igihugu? Ukunda igihugu yikururira abanzi? Ukunda igihugu ateza ibibazo abizi ko bizamugarukira? Cyangwa ukunda igihugu yirinda ibyo byose byatuma abaturage bagwa mu kangaratete? Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ibi byose turababwira ngo nzabisubiramo. Mu jenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishali, yayitsindwa agapfukamira uwo bari bahanganye. Mugire mvuge ngo ba jenerali bacyafite amahirwe, abatarajya ku mariste muracyafite amahirwe yo kuba mwakwitandukanya n'ikibi hakiri kare. Kuko ibi byose uko njya mbivuga hari urubanza. Aho njya nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR, Kagame na RDF dufitanye urubanza rwo koreka igihugu, rwo koreka abana b'Abanyarwanda n'izi ntambara zifitiye inyungu bamwatse igihugu n'agatsiko gatoya cyane ka ba Kagame, ariho mubona abana babo abacyomoro baza mwamika kugura inzu z'amadolari ibihumbi, amadolari miliyoni 10, ni ukuvuga miliyari 10 z'amanyarwanda, mu gihe habuze ayo kujyana abanyeshuri kuri universite. Kubona abana nk'aba jenerali Kabarebe bafite inzu Vancouver, baguze miliyoni zingahe aho kugira ngo bazamure ubuhinzi cyangwa uburezi mu Rwanda? Ibi byose bibereka ko umunyagitugu n'agatsiko bafatanyije bo mu nyungu zabo na bamatse ibihugu bashobora kujyana igihugu mu ntambara ntacyo bishisha, kuko nta mwana wabo, nta sande w'akabarebe uzigera ubona kuri front line, uzasangayo mwene ngofero. Nta mwana wa Kagame uzasanga kuri front line, bajyanayo babana bimwe kujya kuri universite, babana bimwe amahirwe yo kujya mu mashuri. Abo bose ni bashyira imbere ngo bajye kubarwanirira babapfire ngo baragwanira igihugu, ariko mu by'ukuri barwanira agatsiko gashaka kwigwizaho imitungo gafatanyije n'abamatsi ibihugu ba mafia bazanarangiza nayo bya bindi bigwijeho kabitwaye. Kadafi yari afite biliyoni 90 muri Amerika, avuyeho barabitwaye. Yari afite biliyoni mu yandi mabanki mu Busuwisi hose baratwaye. Muri Tripoli yari afite toni 2026 bya zahabu, bikubye inshuro ebyiri toni muri National Bank y'Ubwongereza bafite. Izo ni za biliyoni tutazi umubare, ibyo byose abazungu barikoreye. Muntu bita Mobutu yari afite biliyoni mu mabanki menshi cyane, ibyo byose baratwaye. Muntu bita Saddam Hussein afite biliyoni mu mabanki y'isi yose, ibyo byose bamatsuzugu baratwaye. Nawe Kagame ibyo wakoreye zaribwa nawe wakoreraga, kandi inzara wateje mu Banyarwanda n'ibyago wateje Abanyarwanda n'umuvumo wateje Abanyarwanda n'urwango wateje mu baturanyi bacu, aho Umunyarwanda agiye kuba ruvumwa mu myaka mike itarenze ibiri. U Rwanda rwari rwavugwa rwari hejuru ya ruvugwa, ariko uyu munsi urimo uraregwa gukora jenoside muri Congo. Raporo mfite nawe urayifite, Banyarwanda namwe izo nsoma namwe murazifite. Ese iyo miryango y'aba bantu iri proud yo gutangira kubona abantu bashinjwa ubwicanyi muri Congo? Ibi byose nibabwiye ngo ukora byiza ukabisanga imbere, wakora bibi ukabisanga imbere. Kandi ibi byose nibyo nkunda kuvuga ngo
abwirwa benshi bumva na bene yo banyarwanda banyarwandakazi nitandukanye n'ikibi ihi byose twari babwiye abatabibona ubwo nabahisemo kuza hanamukana na kare agatsiko ba jenerali bakirimo bumva cyangwa bakibonaho byerekeza mushatse mwapandura ubwo bwato murimo kuko umusare yataye ingashya ntabwo agikontrola umuhengeri mushatse mwasimbuka ubwo bwato mukareba icyo rubanda ikeneye mugakuwanira igihugu aho kurwanirira umuntu ku giti cye ba majoro muri aho ngaho ibyo bipindi babateye muzira muzaza gusanga ko rwose byari ibipindi ba koloneli ibyo bipindi babateye ngo muri bitangaza ngo muzagana mpaka ku wanyuma ibyo muzasanga byari ibipindi umuntu bita Kadafi ngo yari azi ko afite ibitangaza muri Tripoli ariko ntiyamenye ko byagenze umuntu bita Saddam Hussein yari afite 300,000 by'abarepublikani muri Bagdadi avuga ngo azekaraza abanyamerika ariko ntiyamenye ko byagenze namwe rero mushatse mwakwitonda mukareba kure mukamenya ko igihugu kiruta umuntu uwo murwanirira rero azafata indege nk'uko zifite ari eshatu apakiremo abana be na bike n'imiryango ye ya hafi agiye muri Arabia Saudite nk'uko ba Idi Amin bagiyeyo mwebwe muzasigara kandi muzafesinga ubucamanza ko ibi byose murimo murabibona mukagira ngo ni ibikino bizamo bireba ariko byose twari babwiye abanyarwanda nubwo bajya bavuga ngo twe tuba twamagana ibintu nk'ibi ngo turi abanzi b'igihugu umwanzi w'igihugu n'uriya mujenerali udashobora kubona ikibi umwanzi w'igihugu n'uriya mukoloneli udashobora kubona ikibi umwanzi w'igihugu n'uriya mumajoro udashobora kubona ikibi udashobora gutinyuka ngo abwire komanda ini chifu wiwe ko ibyo bagiye kwinjiramo nta fezabilite yabyo ihari bidashoboka ko ahubwo agiye gushyira igihugu mu kangaratete abanyarwanda mukomeze gucana ku maso ibihe turimo twinjiramo ni ibihe bikomeye cyane kubera ko ibi tubabwira birimo biraza mubireba kandi bishobora kuzahitana abana b'abanyarwanda bigasiga ubukene bw'akaramata cyane cyane ko twe dusanzwe twikeneye nk'uko bisanzwe rero bya biganiro bigufi ya nzajya nza tukaganira mu gakeya mwe nanjye François mutuye mu ngo kuri radiyo umwe nongere nshimire abatekinisiye ubuhanga bw'ibyuma nongere kandi nshimire mwe mwese muba mukurikirana ikiganiro kandi ntimugatinye rwose no gushyiraho komenti hariya mutubwira ibyo mwifuza ko tubagezaho ibyo mwifuza ko tuganira ikindi kandi ntimukibagirwe ko mugomba gutera inkunga radiyo umwe kugira ngo tugumye kubagerera aho mutaba mugera cyane cyane ko icyo tuba twifuza ari ukugira ngo amakuru abagereho ku gihe hatazagira ubabeshya nk'uko umunyagitugu yabigenje mu myaka yashize abanyeka ko asigaye ari ahanyu mutere inkunga radiyo yanyu ikomeze kuhababera nkeka ko musanzwe muzi nimero yanjye abandi bazi uko babigenza ushaka gufasha radiyo umwe hari akawunti ya PayPal ya radiyo umwe nkaba nkeka ko radiyo umwe ihari ku bwanyu yubakwa namwe kandi ikorera mwebwe murakoze rero mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo